mpamvu kontra ababyeyi bagiye banga ku isi mbona ya pressure nyine yari bari ivuga nti okay ibi bintu none ubwo ndabona bibaye seriye reka ntangire byigo mu buryo buri serious uri kumva gusa hagataho aho njye no kujyana mike abiziyemo none se indirimbo yavuga ko yanditse bayifite oya ngo umucuti we yarayanditse ngo agiye kuba indirimbo baririmbe ni nayo ndirimbo tracks ya recordinze batishyuye kuko tracks la yamaze kubirecordinga zingo turi gukorana avuga ati usasa abana ba Irene se still nibanayishyura ubwo mabari gende cyo tracks atarakureka ni ubwo nabo bafite ikibazo tracks le yego Instagram yadishyiriye ko atamwishyuye uri kumva abana barambira bati nubwo turi recordinze ibi bintu bwetse gatoya nubwo turi recordinze ibi bintu ni pressure turiho ntabwo tubikunze byitongereza ubwo yego banisubira ku ishuri nyo ndiri bitara ubwo baravuze ngo ntibabikunze yego ati nubwo tubiri recordinze rene ni pressure turiho natwe nanga yitwebwe utwihanganire niyo mpamvu n'abantu nabakunda cyane n'umuntu uzabanyangisha azaba yamaze kunkura ijosi step by step abana barambiraga bati noneho bigenze gutya arabazana muri iyo minsi arababesha ngo tujye agiye kumuza nabo ngo tujye guhurira ngo muri Marriott abana baragenda bagezeyo basanga rudezanya abanyamakuru ngo babahe ibiganiro Vestina arampamagara arambwira ati ibi bintu by'ibiganiro urabizi naho nganti nabyo nzi abana banga kuvuga abanyamakuru simbazi niyo mahirwe nayo mba mbazi nakabavuze abana banga kuvuga arababwira ngo ni ukuganira ku ijambo ry'Imana bati nawe jya aho bivuge abana banze kumwe n'umuceri hanze abana babonye bigeze muri media nabizi baravuga bati ntabwo ibi twavuga twakora ama interview natabizi niba tugera ama interview banga kuvuga kona bora bashizemo kaka urikumva ni nacyo cyarako oya rega jo ndi bana twabesha bafite makano kaka urikumva man umuntu utigirira confidence ngo amenye ngo ndakorerwa ibi ngibi nubwo ari abana ariko ntabwo ari abana bo gutuma ugati isifyo yuko bagera gusa imyaka 18 barahoraho mikeya imyaka yabo irabemera ko badakorerwa ikibi bakibona barambonye tugiye barebana nabe ahita basubiza musanze ngo bamusuzuguye aho agenge kabakaraje noneho rero aya marushanwa bari kuvuga ubu ngubu yaragiye kuba ahura no mu minsi nari nifite gusohora indirimbo yabo nari koze n'ubundi nabashuti inze mbere nka nayibika rwose yitwa Adonai ndavuga nti abana barambwira bati tugiye kuza Kigali nagombaga no gusohora indirimbo badahari kugira ngo byumve neza ko nari mbimenyere ko nshobora gusohora indirimbo badahari kandi kagera kure bitewe na pushi zanjye ndavuga toki niba mugiye kuza reka mbihuze wenda no gusohora indirimbo twanakora n'ibindi bintu nta kibazo twaje ariko nkumva babijeje neza kuntu bagiye gukira muri competition bariyo kubajyanamo abana tuvugana nta mushinga bambwiye iyi mishinga y'ama studio ntago n'umunsi n'umwe bigeze bayimbwira bivuze ko batari banayizi ari bari babyize bakabibashiterekaho urikumva namubaza ni vesti ibyo bintu by'imishinga byo ni ibiki ati nabyo tuzi ati ariko bango bafite ikintu bazabikora ngo byize numva simbisobanukiwe ariko nari nanga gusara ndavuga ka ntuze ubwo babijeje kurema amafaranga nanjye mbanze ndebe koko nagiye guhombya abana amafaranga kandi amafaranga niyo dukoreye twese n'umuryango urakeneye ntabahombya nkanga bata mu gihombo ndatuza nsohora indirimbo yitwa Adonai mbajyana mu biganiro bibiri gusa byagomba kumfasha promotion ahandi mbikora mu buryo bwanjye bwa promotion mbajyana ku isimbi no kuri RB kwa Raki ndababwira nti ubwo mutuze mbanze ndebe ibintu muri ariko ngo kugira ngo bajyane nawe ngo byasabye ko Aimable yari abakwimye ngo byasabye ko umubesha yuko ngo bajyanye muri promotion ya ari amarushanwa ye kugira ngo bidateze umwuka mubi nihamagariye umubyeyi ndamubwira nti abo bana ubwo baje Kigali ndahita profitiraho nzowe ndirimbo yabo ntibari kubahe ati bari kuba kwa Aimable babaga kwa Aimable kwa Aimable mu rugo abana niba kijya muri famiye basigaye bajya kwa Aimable mbigira w'ikibazo muti kucyo bigize ikibazo n'umuntu nayo mfite amakuru ko nta mugore agira oya yamushyize ese kunzi nge Aimable nza afite umugore baburetse gatoya Aimable nge muzafite umugore ntawe
niyo namakuru nari mfite ko namugoragira ubwo iki cyo naburaga impamvu nagize impungenge umva nyine nkubwire icyo naburaga icyo naburaga impamvu nabo bagira impungenge ni gihamya nicyo naburaga gusa ariko iyo makuru nari nyafite ndavuga nti ma aho hantu urahize ko abantu bagiye kuba ari sawa ati umuntu ni mwiza rende nta kibazo nta sawa utasante sawa nikumva ariko umva mfite impungenge z'ukuntu abana b'abakobwa bagiye kubana n'umugabo mu nzu You see, nimbibaje mama yenu vana kibazo bifiteho. Abantu bamugana kurusha umwezi umubyeyi. Urushaka mwana ubugiye kumurya wa mugana batya. Ubo shaka kumutapfu. Urikumva? Ubwo nyine nabati nta kibazo none kugira ngo bitinjya umwe biteze umutuzo. Bati kugira ngo mbashe gusoya indirimbo nyine mbabone mu interview bitarasakuza. Nabo gatubwo nta kibazo ndiye kubafata mbanzwe n'indirimbo ku buryo mu biganire mbajyana mu bana promote n'amizi ayo competition bagiye mu nimbari ari ngombwa. Niyo mpamvu nko ku isimbi bavuze iyo competition niho honyine n'abajyanye babivuze urikumva nkajya kubafata kwa Aimable mu rugo yego nkabajyana aho ngaho nkuko nabikoraga n'uwo njya kubafata muri famiye kuko nabajije iyo famiye nabafatagamo ni ese bababwiye ko abana baje Kigali bati wapi numva ko harimo ikibazo kuko byonyine iyo famiye ni famiye iri closed ni umuntu uvukana na mama wabo ku buryo yagomba kumenya like nyirarume kubujya abazi nyine kuko mbere na mbere na mbere twarakoranye kuva cyane ndamushimira nubwo najya kumuvuga amazi nahantu ko n'umuntu ukomeye wenda ashobora kuba adashaka kujya mu itangazamakuru yarampashije cyane yaranyumvaga akamenya ngo nimba studio wakoranye nk'umugitariste yica ibintu akamenya ngo nimba atinze iminota ingahe arabizi ko mwabunganiwe abana mbatanye iminota naye kubazana saa moya zuzuye kwera kafe ari saa tatu ariko dutinze iminota mike mu gitarista ageze akabazo ndabazana samuel n'igice akaba abizi akaba atoke nta kibazo mugiye ageze mu ihute urikumva none numva ntabwo ariho bagiye amazi uzaho bagiye ati ntabwo nzi ibyo bintu ati sinzi ibyo ari byo gisaba tukona ko ndakanotinga nitejekera abana bavuye kwa nyirarume ntibakirarayo bakwa mabure na Irene nawe kubabona batangiye kubikira unatekereze ko abo ari abahanzi baje ubetse gato abo ni abahanzi baje muri competition yo guhangana na bagabika manzi bari kuba kwa nyiri competition mu rugo eh ubishyize ku rundi rwego ahubwo bagabika oya oya ahubwo barandika bavaye cyangwa na bagabika na bagabika nabyo baje gukora interview barasanga nabo barabagayo simbizi gabaraza kutubwira ariko bagabika tubwira ko yararagayo birasaba ko tubaza na Israel mbonyi ushobora gusanga ari umwe hari ko abahanzi na tonzi babakobwa wenda ko ugasanga ari bahungu ntibyabageraga biradusaba ko tubaza abantu ariko kirenza na none umushinga gatoya mwibuka ko ari hano arasa umva se buretse gato twikomeye wewe kure ngico cyaka kubanza kumenya hagataho ngaho ndacyakubwira dute kubera iki ababyeyi bari batangiye kwizera cyane kugira Aimable kizere cyane kandi warize yawe waraje mbere umuntu wizeze ibya mirenge kumukiza mu gihe gitoya shobora kumutambika utuntu duke ukamubwira ko utundi twinshi dusigaye inyuma kukwizera rwose nivo bavuba nibyo naketse urikumva nubwo nabifite gihamya ngiye nkunda kuvuga ngo ikintu mfite proof ndakerekana ikintu mba mfite proof nimba narakoresha amafaranga nemere kujya kuri mutende bakama historique nakwerekane do umufungo nakoreje ngo ndawufite nimba rundi yakohereje sinzo ko byagenze simbyitambikamo urikumva gusa nibyo naketse bakwizeza umubyeyi ko hagiye gushya amafaranga agiye kuboneka Irene ari gufata abana hano kantu kanambabaje mwana nyumvira mibi like ngo nukwiye kwemerera ne ko aguma nabana kubera ko ari kubashyira muri lebo irimo abandi bahanzi badakora gospel hariko ne ninde muntu uririmba ubutumwa bwiza nk'ubwaniyo nako okay ni benshi niyo Bosco ikintu aririmba kitari gospel ni iki ahubwo isi ndirimbo barimbye se wazanditse seka wizinga umunya erekana inyinya si ubutumwa bwiza gira imbazi ese ubigenza ute utekereza mbere yo kuvuga cyangwa uvuga mbere yo gutekereza ntabwo ari ubutumwa bwiza ubwo turaza kubaza Gabi urikumva uyu mugoroba yagowe icyo kintu rero ukibwira nge nyiramavu mu bintu nakoze byose nanasabye abantu n'ubu nkibibasaba ngo bambabarire yego hano ni nanjye wakabaye indakara cyane
ariko bambabarire bababarire mama w'abana sibyo kimwe ntabwo afite ubucakura nk'ubwo bacanze bo muri uyu mugi ni umubyeyi wibereye iriya wibereye mu mirimo ye uri kumva kumuzana muri iyi si niko kumwinjiza mu muriro rero kumugenduka mu kumubona kugenduka mubesha Vestina Dorcas akora nk'ihemirimo mu buzima bwe bwa buri munsi mwice ari icurize wabandi nubwo ari kuvuga atakazi kanyaga ari gupfa icurize hari mu isoko ryo mu kinigi usanze ubwo rero koza kumubwira ngo ibyo bintu by'imiziki uri kumugora ubwo kumwereka ko agiye kwa miliyoni 5 cyari mu cyangwa se 10 cyari imwe kubyumva biroroshye ukora nabitekereza ubwo ngubwo niba ba Dorcas barazaga muri competition barara kwitegura gwenda babwiraga na nyina bati dore bazayitwara hari nese umuntu akwigiye umushinga kuko projet batanze iyo bi projet akwigiye negiye guhatana azanayemba uri umunyamakuru ujya gukavaringa ibintu byari yarushanwa ubundi mbirushanirizo yaryiteyite use n'udusobanuro gato ngo tumve uko bizagenda irushanwa uko riteye adusobanuriye ko abarushanwa bavuga imishinga imishinga abanyarwanda n'abandi bantu bose bakayitera inkunga none 50% akaba y'umuhanzi 50% niba utanze 1500 nayo umuhanzi 500 yandi nayo abategurushanwa banavuga ko bakuramo umusoro n'ibindi urabyumva akaba n'uzatsinda Komisioneri urumva hakaba abahanzi 10 batari mu bazamuka nyine bamaze igihe mu Uganda barimo na bagabi hakaba n'abandi 5 bari mu bahanzi bashya hanyuma akazaboneka 3 batsinda wa mbere agabwa miliyoni 7 na ya mafaranga azaba yaratugeragiye mu nkunga akayakenyereraho utsinda bwa zabarusha icy'abandi hazaba kanama nyemuramaka kadesida ko yatsinze arimba neza oya umushinga mwiza none numushinga ugomba kuba se ugushingiye mu buhanzi cyangwa ni ibintu byari byo byose hari abazashinga za studio nkuko oya wivuga nyine itegeko ryo kubwira umushinga uzana barakubwira batugomba kuba uri mu buhanzi cyangwa nibwo ntabwo ari mu buhanzi aho wazana wose yego kwari abafite imishinga yo gukura abana ku mihanda hari abafite imishinga itandukanye idahura n'ubuhanzi ni ukuvuga ngo b'igitekerezo cyabo uramutse ubonye gucuruza amatunda ari byiza umurimo w'Imana wawuvamo sinzi niba ari byo batekereza barateza imbere gukorera amafaranga ntabwo barimo guteza imbere umuhamagaro wabo batita bavuga ko aya mafaranga amafaranga azava nyine impamvu umushinga wawe wemewe nuko nyine bizagufasha muri wa muziki urumva wawe ujyanye no kuvuga ubutumwa mbese uziteza imbere none nabwa butumwa uvuga gashye ukabona nyine uko ubuteza ariko twebwe abakora umurimo w'Imana kumuhamagara wa nyawo koko twizera yuko ikibanze ari ugukora uwo murimo ari nayo nyungu ari naryo tera mbere ry'ibanze none uri kutubwira ngo tujye mu mishinga nibyo byizwe n'abandi ndi kubikubwira nk'ibibazo wari kubaza muri press ibyo ngibyo rero barakusobanura akakubwira ngo nta kintu na kimwe bitwaye hahiye koko ni ibisanzwe biriya ni ibisanzwe urumva naki ni ubudasa bwacu kandi ibyo mubwemera rero barakubwira bati nta kintu bitwaye kuba umuhanzi uvuga uririmba gospel yakwinjiza igiceri noneho agakomeza ahubwo agatera imbere bavuga ko kubera covid yabagizeho ingaruka bashaka ko nabo bakora ku mafaranga bakamera neza noneho bakabana ya audience kuko bazaperforminga mu bitaramo bizaca kuri televiziyo live okay mukira aho ngaho rero ubwo nyine impamvu nari ntuje gatoya nasharinga karimbo kandi yo bose ko munyihanganira umuntu gukora akazi kenshi cyarimwe ariko nagakora kubera Imana so uwamuhamaga pose tukakira zubi comedy tukaza kubirangiriza rimwe n'abantu barangije match bakabyumva neza Oya nabo sawa bita bari sawa ne nagiye mfata ibitekerezo byuko byaba ari sawa kugira ngo mbe nashi sibyo icambera aba n'abahanzi bakora gospel muri kora yitwa gosheni nta muririmbyi ya gosheni udefirize nta mwizera muri ADPR muri umuzi wese ani mwubita kagafoto ke muri SMS utari Dorcas na Vestine uri kumva abaya nahari abaya barambiye bati nuko tutagize ngo tubabwire ngo ibintu nago byemeye banze kutwumva
Isubundi ubwo ninde wabahaga icyo gitekerezo? Aho babanye. Harundi. Ahubwo murahinyesha ni babure ko ku Mike nago yabikora. Harundi. Mike amugira inama ku marushanwa gusa. Mike ndamugarukaho. Ubwo twamwakiraga metre Evod ati atugendana n'umugabo mbwa woya wishinga wishinga umugabo mbwa babahonda bakabahondera hamwe siko bikaze ubwo bwishinzi rero ndabugarukaho mukanya nabwo genda oya ibyo ko ico nshaka ko turangiza kugira ngo uze kugaruka noneho turangiza aho icyatumye ufata icyemezo cyo kwandika ibaruwa ko uravuga uti ndekeza ko mama w'abana bamwijeje ibya mirenge ku ntenyo atangira kwe guha abana Aimable ngo abakoreshe ibyashaka none ntange ntangira kujya mbabona ari uko mbasabye Aimable ikintu kirenze ubundi ese icyatumye ufata icyemezo cyo kugira ngo wandike ibaruwa yo gutandukana nabo byagenze gute wabanje kubiganiriza mama wabo wabanje kubiganiriza Dorcas na Vestina ese hari ikintu wabara babwiye banga kugikora reka byose tuze kuza kubivuga mu kanya ubwo Gabi adufashe bamushyiriraho kamera tuvugane nawe ku ndirimbo ye day to day ari nako twakira Zubi comment none hire naze kugaruka nyuma dusoze.